Nyuma yuko Minisiteri y'Ubuzima itangaje ko guhera uyu munsi tariki ya 20 ingendo zose zo mu kirere zihagarara mu Rwanda, Guverinoma y'u Rwanda yashyizeho uburyo bwo gufasha abantu bashobora guhura n'ibibazo by'ingendo. Maginga y'abantu 11 nibo bamaze kugaragarwaho iki cyorezo mu minsi 6 kigaragaye mu Rwanda. Umubare munini wabo ni abari baherutse mu ngendo mu bihugu byagaragayemo iki cyorezo. Nibyo byatumye hafatwa umwanzuro wo guhera kuri uyu wa gatanu tariki ya 20 Werurwe hagarika ingendo z'indege ziva cyangwa ziza mu Rwanda, harimo na Rwanda yazinyuze ku kibuga mpuzamahanga cya Kigali. Ibi bikazamara iminsi 30 ishobora kongerwa, hagakomeza gusa indege zitwara imizigo n'izikora ibikorwa by'ubutabazi. Uyu mwanzuro wafashwe nk'uburyo bworoshye bwo gukomera ubwandu bushya bwa coronavirus, ndetse so Rwanda rwonyine rwawufashe kuko ibihugu nka Bolivia na Maroc ari bimwe mu byafashe uyu mwanzuro, mu gihe ibindi byemeje ko nta ndege iturutse mu gihugu kivugwamo iki cyorezo izagera ku butaka bwabyo. Nka Kenya yafashe umwanzuro ko nta muturage uturutse mu gihugu cyagaragayemo coronavirus uzagera ku butaka bwayo. Afrika y'Epfo, Australia, Ubuhinde nabyo bibigenza bityo. Gusa hari n'ibindi bitarafunga imipaka, ariko byanzuye ko umuturage wese winjira mu gihugu muri iki gihe agomba guhita ajya mu kato k'iminsi 14, urugero ni nka Israeli, ku buryo kubera kwanga kumara iyo minsi yose ahantu ha wenyine abantu bahisemo guhagarika ingendo b'ubwabo. Sosiyete z'indege nka Rwanda yazakoreraga muri ibyo bice zihagarika ibikorwa kubera kubura abakiriya. Hashyizweho kandi uburyo bwo gufasha abahura n'ibibazo. Nyuma y'uko u Rwanda rushyizeho uyu mwanzuro, hari abantu bari mu nzira bagana ku butaka bwarwo n'izindi sosiyete z'indege zagombaga kugera mu Rwanda cyangwa zikava nyuma y'isaha imwe y'igihe ntarengwa. Urugero ni nka Turkish Airlines iva i Kigali yerekeza Istanbul mu rukerera rwo kuri uyu wa gatanu. Ni ukuvuga ko ariyo umwanzuro wayigongaga isaha n'iminota 55. Impamvu ni uko ihaguruka saa 7:55, kandi nta ndege yemerewe guhaguruka mu Rwanda nyuma saa 6 z'ijoro ku wa gatanu. Iyi sosiyete yatangaje ko Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yayihaye ubufasha ku buryo yemerewe gukora urugendo rwayo rwa nyuma rujya Istanbul. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga kandi yashyizeho umurongo wa telefone abantu bashobora kwifashisha mu gihe bahura n'ikibazo kubera izi ngamba. Uyu mwanzuro wo guhagarika ingendo z'indege ukimara gufatwa, witwa Cynthia Nyirinkwaya yifashishije urukuta rwa Twitter abaza guverinoma ati: "Turi abanyeshuri bavuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, turi mu nzira tunyuze muri Qatar. Indege ituzanye yagombaga kugera i Kigali ku wa gatandatu tariki ya 21 nyuma ya saa 6, kuva itangazo rivuga ko nta ndege izongera kuva no kugera mu Rwanda nyuma y'ijoro ryo ku wa 20 Werurwe. Ni iki tugiye gukora?" Ambasaderi w'u Rwanda muri Qatar François Nkurikiye Imfura ni umwe mu bakurikiranye iki kibazo, maze yandika ku rukuta rwa Twitter ko ikibazo cyakemutse Cynthia azaba yagarutse mu rugo kuri uyu wa gatanu. Ku murongo wa telefone, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga mu Rwanda Vincent Biruta yadutangarije ko bafitanye ibiganiro na ba ambasaderi b'u Rwanda mu bihugu byose ngo harebwe uko ubuzima bw'abanyarwanda bari mu bindi bihugu muri rusange bumeze, ndetse abasaba gukomeza kwitwararika bakurikiza amabwiriza atangwa. Kuki mutekereza ko abantu bakwiye gutaha ubundi? Bisa naho byumvikanye ko abantu bari mu mahanga bakwiye gutaha bakazino. Why? Kuki tubyumva dutyo? Hari bamwe bamaze gufata flights bari buze muri iyi minsi, bari buze uyu munsi. Ariko dufitanye n'ikiganiro nyuma ya saa sita n'abambasadazi bose hirya no hino ku isi, ibyo bwa video conference, kugira ngo twumve situation ya buri gihugu, byose biratandukanye. Hari n'aho bari badakeneye kuza, hari n'aho dukeneye kubabwira ngo nta n'impamvu. Ariko turaganira turebe niba ari ibibazo byihariye, inama z'uburyo twabikemura. Ntabwo najya muri details ngo nkubwire ngo turakora dutya, turakora kuriya tutari twamenya na buri gihugu uko byifashe n'ibibazo bifite uko bingana. Ariko dukurikije n'uko batwandikira n'uko tuvugana na ba ambasadazi, nta bari batubwira ko bafite ibintu bibaremereye cyane. Ariko turaza kuganira nabo bose, twumve n'abanyarwanda bariyo mu mahanga uko bamerewe, twumve uko bakurikirana, twumve niba hari n'abakeneye n'abari bateganyije kuza ariko batabonye uburyo, byose turabiganira kugira ngo se hari ikintu cyihariye ko amabwiriza tugenderaho hano niyo bagenderaho no hirya no hino ku isi ku birebana n'iriya ndwara. Icyo twabasaba gusa ni ukubyubahiriza, ntibabikinishe kuko n'ubundi ikibazo cyagiye kuba kinini, kuko abantu babitangiye n'i Burayi batangiye batekereza ko hari ikibazo mu Bushinwa, babigendamo buhoro gufata ibyemezo bikomeye mu ntangiriro kandi buri wese abyubahirije byarushaho kugira.
Ku rundi ruhande, Rwanda yatangaje ko nyuma y'itangazo rya Minisiteri y'Ubuzima ryo guhagarika ingendo zose z'indege, Rwanda izahagarika ingendo zayo mu minsi 30. Abantu bari bamaze kugura amatike ya Rwanda bashobora kuyahinduza bakazagenda ikindi gihe, kandi ibyo byose nta kiguzi bisaba. Rwanda yashyizeho kandi uburyo abashaka guhagarika amatike yabo cyangwa se gusubizwa amafaranga bari batanze bayagura bashobora kwifashisha. Umwanzuro wo guhagarika ingendo z'indege uje ukurikira indi yari yashyizweho mu mpera z'icyumweru gishize, irimo ifungwa ry'amashuri, guhagarika ibikorwa by'insengero ngero n'andi materaniro ahuriramo abantu benshi n'ibindi. Urusibye Rwanda ya izindi ndege zakoreraga mu Rwanda zigiye guhagarika ibikorwa byayo ni Qatar Airways, Turkish Airlines, Kenya Airways, Ethiopian Airlines, Brussels Airlines, KLM, Jumbo Jet ndetse na Egypt Air. Izitwara imizigo nizo zizakomeza gukora gusa zirimo za Rwanda ya. Aba baturage baravuga ko babwiwe gutegura imishinga yo kubateza imbere kugira ngo bazahabwe inkunga yo gushyira mu bikorwa iyo mishinga yabo binyuze muri gahunda ya VUP. None ngo nyuma kuyitegura no kwigeza ku babishinzwe bategereje amafaranga baraheba, dore ko ngo imishinga yabo yemewe bari bujuje ibyo basabwaga byose birimo no gufunguza konti ayo mafaranga yagombaga kunyuzwaho. Ikibazo twahuye nacyo ibaje kutubesha ngo bazaduha amafaranga ibihumbi ijana byo kwiteza imbere, nuko kuberanye ndi mu cyiciro cya kabiri. Nuko rero turagenda tuguza amafaranga 10,000 dufunguza konti. None kugeza naka kanya twarategereje turayabura. Ntaga ari ubwa mbere bibayeho kugira ngo umushinga gukubeshe ngo utegure umushinga ngo tugiye kugutera inkunga witeze imbere ugatakaza utwawe warangiza ubwo nubundi ugategereza ugaheba. Iyo mbogamizi y'amafaranga 100,000 batwemereye nyine tuguza abavandimwe gutyo tujya gufunguza amakonte. Urumva nk'imishinga twateguye wenda uri kubona bitewe n'iki gihe kugenda irangira bitewe n'uko ibihe biri kugenda. Nkaba numva mwatuvuganira hakagira icyakorwa. Aba baturage baravuga ko gutinda guhabwa inkunga bemerewe yo gushyira mu bikorwa imishinga bateguye ngo byabagizeho ingaruka zitandukanye, aho basaba ko yakwihutishwa. Ingaruka irahari. Mese reba nk'ubu ngubu twayagushije abavandimwe bari bayadutije. None aka kanya bari kuyatwishuza kandi mu by'ukuri ntaho twayakuza. Imisaruro yararumbye, imvura yabaye nyinshi. None rero tukaba twari turi kugira ngo mutuvugirize batuhereze ayo mafaranga kugira ngo tubone uko twishura abo bavandimwe bayadutije. Nge ndumva bagiye badusezeranya wenda nk'inkunga nk'iyo ngiyo, numva bajya babikorera ku gihe uko baba babisezeranyije. Abantu ati mufunguze amakonte tugiye kubaha amafaranga, numva babikorera ku gihe bakaza bayohereza, n'ubundi kwa kwiteza imbere kwacu kukaboneka. Majyambere Didas ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhunde, arasobanura impamvu y'ayo mafaranga, uburyo yagombaga gutangwamo ndetse n'icyatumye atinda kugera ku baturage. Gusa agakomeza yizeza aba baturage ku iki kibazo barimo kugikurikirana. Ayo mafaranga ya VUP nazatangwa ku nguzanyo itangwa muri Financial Services. Ayo mafaranga ubundi twasabye abaturage ko batanga imishinga mu kwezi kwa 12. Imishinga hariyo twahisemo, indi dusanga tuje ibyangombwa tubasaba ko bayivugurura bayinoza. Kugeza uyu munsi rero ntabwo ikibazo ari icyacu, ahubwo dutegereje ko amafaranga agera kuri account ya SACCO ubundi bagatangira guhabwa amafaranga. Nabyo bizere neza yuko kugira ngo natwe tugire umuturage uteye imbere, natwe duhangayikishwe n'uko ayo mafaranga yaza vuba ahubwo akayahabwa kugira ngo bashobore gukora imishinga bateguye. Gutinda ubundi amafaranga yagomba kugera muri isako yacu aturutse mu yandi masako. Buriya iyi gahunda ya Financial Services ntayo twari dusanganwe, ni nshyashya, niho ayo mafaranga agiye kuza muri uyu murenge wacu. Ubwo rero imirenge yari isanzwe ifite iyo serivisi ya Financial Services niyo izatwoherereza amafaranga akava mu masako yabo akaza muri ayo masako yacu, muri isako yacu. Akarere rero kari kubikoraho kandi kandikiye aba managers ba SACCOs kugira ngo bohereze amafaranga basabwe kugira natwe dutange izo nguzanyo. Gahunda yo gutera inkunga imishinga y'abaturage binyuze muri VUP ikorwa hagamijwe gufasha abaturage kwiteza imbere binyuze mu mishinga itandukanye bateguye yo kubateza imbere, bagahabwa amafaranga nk'inguzanyo bazishyura mu gihe kirekire kandi ku nyungu ntoya. Gusa abaturage bakaba bahamya ko iyi nkunga bemerewe yatinze ku buryo gushyira mu bikorwa imishinga bateguye bizabagora. Gaston Nirembere, BTN TV mu murenge wa Ruhunde w'akarere ka Burera ho mu ntara y'Amajyaruguru.